Turacyari makuru havugwa hano mu Rwanda. Umuryango w'Abayisilamu b'Abahamadiya mu Rwanda wafashije abatishoboye bo mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali. Rurema ingabo nziza harakomeza. Kandi abagenera akuye hamwe mudateganya wa wundi ushyize icyizere cye kuri Allah amenye ko Allah ahagije kuri we mukuri Allah niwe uzuzuza amasezerano yiwe. Ni bamwe mu baturage batishoboye batuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kigarama bashyikirijwe ubufasha n'abasiramu bo mu bwoko bw'Abahamadiya nk'uko bamwe mu bashyikirijwe ubu bufasha bavuze icyo buje kubamarira. Ni ibintu bya nshimishije kuko mu buzima busanzwe ntago umuntu aba yishoboje kuri buri kimwe cyose biba bitwereka urukundo nyine ko hari abantu bagira urukundo bakaba babasha gufasha bagenzi babo bitewe n'uburyo bifite nabo. Bidusigira ko ari nk'inyigisho kubera yuko hariho nk'umuntu utazi yabona ishimwe akakira akarekera, ariko iyo umuntu aje akavuga ati ndashaka kugutera inkunga ukamu akayigutera nyine akaguha inkunga, nawe bisaba yuko uba ubonye inyigisho yuko nawe iyo ufite icyo urushije mugenzi wawe nawe uramwakira nawe ukamutera inkunga nk'uko nawe wayitewe n'ugusumba, nawe usumba ugomba nawe kumwakira ukamuha icyo umurushije. Ibi bintu bigiye kungirira akamaro n'abana, nk'ubu amashuri yaratangiye utwo umuntu yari yarizigamye yaduha abanyeshuri asigariraho ngaho, none baratwunganiye baratunze ubuzima mbega ku buryo bashubije aho byaba abanyeshuri byavuye. Uhagarariye aba bayisilamu b'Abahamadiya mu Rwanda ari we Gahamire Adamu nawe yagize icyo avuga. Ndagira ngo mbabwire uburyo idutegeka mu bukunde dutegeka mu buryo bwo kubaha igihugu. Iratubwira ngo yemwe abizera mwubahe Imana n'intumwa yayo na bamwe bari mu buyobozi murimo. Aya irakomeza cyangwa umurango urakomeza, ariko ndagira ngo babwire mbanze ntere kuri iki cyo kubaha. Nuko Isilamu itegeka mbere kubaha Imana kuko niyo ishoboye byose, ikubaha ikadutegeka kubaha intumwa yayo. Iyo mvuze intumwa yayo twebwe muri Qur'ani twubaha n'intumwa zayibanjirije, ngo ndavuga intumwa ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ariko Qur'ani itegeka kubaha intumwa zose zabayeho ku isi, hanyuma ikanatubwira ko intumwa zose zabayeho ku isi burya bari abayisilamu. Ubundi igisobanuro cya Isilamu ni umuntu ukunda amahoro agatanga amahoro, ni umuntu wubaha kandi akitonda. Uwari uhagarariye ubuyobozi bw'umurenge wa Kigarama nawe yavuze ko ubu bufasha buhawe aba baturage buje bukenewe, ndetse anagaruka no ku bindi bikorwa ubuyobozi bugenda bufashwamo n'aba bayisilamu b'Abahamadiya mu Rwanda. Nitwa Murebwayo Jean d'Arc, ndi umukozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu murenge wa Kigarama, ariko ubu nkaba ndi n'umuyobozi ucungabikorwa w'umusigire mu murenge wa Kigarama kuko umuyobozi ari mu kiruhuko cy'akazi. Nk'ubuyobozi iki gikorwa cy'abayisilamu twacyakiriye neza kubera ko ni bamwe mu bafatanyabikorwa badufasha mu guteza imbere no kuzamura imibereho myiza y'abaturage b'umurenge wacu wa Kigarama.
muri make rero iki gikorwa ni igikorwa cy'ingenzi kuko ni igikorwa gikorewe abanyarwanda by'umwihariko batuye mu murenge wa Kigarama kibafasha kuzamura imibereho myiza y'abaturage cyangwa se kibafasha kuzamura imibereho myiza yabo ba Kigarama ubutumwa nabagenera nuko n'ubundi bagomba gukomeza kutubera abafatanyabikorwa beza cyane yuko uhinga mukwe adasigana uteza imbere umuturage w'umurenge wa Kigarama no kwiteza imbere ubwacu ni mu gihe ubu bufasha bwaho abaturage 24 bukaba bufite agaciro k'ibihumbi 700 y'amafaranga y'u Rwanda Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.